Mimi tunatoka kule saa mzima tuko tunaenda. Uko na uhakika kama ulihesabu muni? Umva mbabwire mwa bantu mwe. Ndaramuka mbuzi kofi yanjye muri ya modoka narindimo. Umunyarusangi nsangamo umva nkubwire ntabwo arahava ari muzima bana abantu babajura babagize banabi izi mpunzi zaje nagukora iki urakoze kutwita basuma twese aho tuva tukagera abanyarusangi urabambitse ibara rendibira ntugende reka ndakwibarize nimba uvuze yuko ikofi yawe wayitaye muri iriya taxi hirya y'umupaka wajabutse gute nimba ibyangombwa byose byawe uvuze ngo biri muri ijya kofi ile wimbaza ubusa natwara n'ibikapu byanyu utavaho nabyiba nawe nini hera nini si yari kararondera ni kuy nini ya kofi yanjye niyo reka turebe ni muri kuyese ikofi yanjye muri kuyehe aho wari wicaye yadwiye n'inyuma n'amafaranga yanjye arimo mananjye tatuye muri kuyehe shofe nukuri jewe ndanamwumva wanashima kuko umuntu iyo yataye umutwe yapanitse akora ibintu avuga ibintu bitagira umutwe n'amaguru apfa kuvuga yamuhe Kuna ariko mumbabare rwose kandi murakoze monsieur kama mama nakusamee mimi sikupali taje mimi nafanya na essence yangu inapunguka hii msamee ndakupatia itarudisha utanilipa nipati kwanza akuria nilipa kabisa chef akira amafaranga yawe rwose ariko murakoze cyane ya mugabo umviriza twumvikana ntuzosubire n'umunsi warimwe guhora umuntu ngwiyava ngwiyakomoka ngo kubera ari impunzi ngwibiki nibiki ucufata n'abantu bose bapoperanirize hamwe ubita basuma niba hari habasuma none mu banyamuhumuro nta basuma babaye canka abanyabugo